Wasipopi Kigali, Rwanda, Amajyepfo, Amajyaruguru, Iburasirazuba n'Iburengerazuba, Umujyi wa Kigali. Hello Kigali, hello Kigali, Kigali, Kigali. Ubu turi saa 8 zuzuye neza ku isaha y'i Kigali, saa 8 ziruzuye ku isaha mpuzamidugudu yose yo mu karere ka Kicukiro. Twishimiye kugusanga kuri iyi miyoboro. Ngeri Defia nkaba Impera wi Empire, abanzi bahita umwana w'ibwami, ndi udahinduka nka tableau périodique, ndi uwahanuwe na Yohana ari mu kirwa Patmo. Iminara yose biri mu mujyi wa Kigali, iminara yose biri i Paris mu Bufaransa, iminara yose biri i London mu Bwongereza, ibiconnect yerekeza kuri Defia Empire kugira ngo iki kiganiro kikugereho gatanu kuri gatanu. Twishimiye kugusanga kuri ibi birindiro. Hano nihuriye n'umuhungu. What's up, kazi? Yesa. Umeze bite? Meze fresh kabisa. How you doing? Ayaya, ibyo bintu bye byongereza bambwira wapi kabisa. You okay? Yesa. What's your name? My name is Senegal. How old are you? Years, imyaka ndashidikanya yo, mfite myinshi kabisa. Mfite myinshi cyane, simbasha kuba nakubwira ati imyaka ni iyi ngiyi, kuko n'abambyaye nkeka ko ku irangamuntu iratandukanye kabisa. You have to try to compare your age. Hase mwana, nkaho uri kunzana mu Cyongereza, yaba narizumba mpagaze hano man. Kuba ubisetse man, niko yabihagaze man. Iyo uba warize uhagaze. Ayago kubu nawe mba meze gutya, mba inzara zimeze gutya muri mashine kabisa, mu biro mba mpagaze kabisa. Watubwiye ngo witwa? Banyita Senegal. Senegal. Esa. Ewana. Yo. Uri gutekereza iki? Ko ibitekerezo mfite ari byinshi byo ra. Bibiri muri byo. Mu bitekerezo bibiri ubu aka kanya mfite, Icya mbere? ni uguhiga amafaranga, nicyo cya mbere ubu mfite. Icya kabiri? Cya kabiri ni ukushaka icyo nyakoresha. Tugendeye ku cya mbere, uravuga uti ni uguhiga amafaranga, uri gupanga kuyahigira he? Bitewe n'umwuga nkora, amafaranga niho nzayakura. Ukora uwuhe mwuga? Njyewe ndi umukanishi. Warabyize? Ntabwo nabyize mu ishuri, njye nabyize mu igaraje, niho nagiye, aba ariho mbyigira, aba ari naho mbimenyera, aba ari naho nkomeza gukorera. Iyo urebye umwuga wawe, ubona utanga icyizere cy'uko ushobora kuzaba umugabo, ukagira umuryango ugukomokaho, ukaba nawe wagiye wakitwa landlord, ukagira imiturirwa, cyangwa n'ubu ngubu wayigezeho urayifite? Wapi, ntibirakunda kugira imiturirwa cyangwa se kugira amazu, ariko byibuza mu nzozi ndabigira, umunsi ku wundi nshobora kuzabigira. Ntabwo nakiheba, ndacyari mutoya rega, ntukabiseke, ndacyari mutoya. Cyangwa uri kundeba ku isura ukagira ngo ndashaje, ndi umwana man. Isura yawe igaragara nk'aho ushaje kandi uri umwana, turakurenganya. Iyo undebye ubona ashaje kabisa, ngenda nabizira isura yanjye ukoze ahantu turiya mutipe ni ikirara, kandi wapi kabisa, ndi umwana witonda uri aho kabisa. Iyo umuntu akurebye akakwita ngo uriya mutipe ni ikirara kandi wowe witonda unabizi, waba wumva byumvikana gute? Wowe uba wiyumva ute? Njye bitewe n'uko bambwira isura yanjye, hari aho indenganya, hari n'aho indenganura, bitewe n'uko nza. Nawe kuba uhagararanye nanjye, ndakeka uba uvuga ati uyu mwana uko biri ni ikibobo kabisa. Naho ubundi sha nta muntu wapfa kwemera ko ndi umwana kabisa. Uretse carrière ukora, hari nk'ikindi kintu wisangamo? Njyewe buriya gukanika bivuyemo, nkurikije gutwara nabyo nabishobora, nkaba umushoferi. Si n'ibyo gusa kandi, mbonye n'ukuntu byagenda neza, no gusetsa comedy nazikina nabirenze kabisa, mbyiyumvamo kandi cyane. Warize se? Wapi, kwigaho ntago nize amashuri ahagije, ariko makeya aringaniye yanambutse ahantu hakeya narayize. Wagarukiye nko mu wa kangahe? Mu wa gatandatu primaire. Wari wayajyanye? Wishinyagura mwana, naho kwari ugusunikiriza ati reka dusunike turebe ko yavamo, kuko urabona ni umusaza kabisa. Mbwira nk'ikintu wibuka wize muri ayo mashuri atandatu wize, nk'ikintu wibukamo nyine wakuyeyo ukavuga uti iki kintu nagikuyeyo. Kijyanye no mu ishuri, utwo nagiye mfata kwari dukeya twandokora, hari utwo njye ngira ahantu nkumva baratuvuze ati kano kantu mwarimu yakambwiye. Urugero? Se Gerageza. Akantu yambwiye ubu naba nkibyibukara. Gerageza kabisa. Akantu yambwiye ubu ni nk'akahera shaka bakanjabutse kabisa, nanjye kubera amagambo menshi mba navuze gahita kancika. Hari nk'umuhanzi mu Rwanda ubona ukavuga uti uyu muhanzi nifuza kubaho ubuzima bwe, numva binkundiye nabaho nk'ubuzima bw'uwo muhanzi, n'indi? Ibyo se nka bya bindi bavuga ngo ni ukurota? Ubwo urumva izo nzozi, kuko buri muntu Uyu muntu ni uwa danger, yirundiye mbona nagerageza kuba nabaho nk'ubuzima nk'ubwe. Oya, buriya biragoye kuba mbona umuhanzi, ndabibona banabayeho neza tu, nkanabyifuza, ariko kubyifuza n'ubundi bitakunda, kandi buri muntu afite igeno rye. Igeno ryanjye nirigera nanjye bizakunda. Sinanabaho nka we kuko sinzi ngo nzabaho ute, ariko umunsi umwe bizakunda kabisa. Nicyo cyizere murana kabisa nk'umukoboyi. Ndacyari mutoya, bizakunda, nakwiheba. Kubyimyoje ze urabona ashaje, man. Ikibazo ni icyo ngicyo, kwimyoza. Wowe uba ubona ashaje, uba wumva bitazakunda, ubona nararengeranye. Wapi, ndacyari mutoya, ndi umujene mutoya kabisa. Uracyari muto. Ndacyari muto cyane kabisa. Wumva uzashaka nk'umugore ufite imyaka ingahe? Wumva uzashaka nk'umugore ufite igihe kingana gute, cyangwa n'ubu uramufite? Wapi, ibintu by'umugore byo nkurikije n'imyaka mfite n'ukuntu mba nishakira ibiceri, sha ntago ntekereza umugore kabisa. Nk'iyo ntekereje byibuza nko kuvuga uyu munsi nzaba mfite umugore, byibuza nko mu myaka 40 cyangwa 35, nibitangwirira akaza akanyituraho, akaza akakwamira, sha naho ubundi ni 35 cyangwa 40. Tuvuge nk'ubu ngubu urisayidiye nk'uko usanzwe ubikora? We, ntabwo usanzwe mbikora, ahubwo uvuga ngo umunsi bizambaho njye nkisayidira akahakwamira niho bizagoranira. Naho ubundi keretse ko n'imyanzuro yo kumutunga naba afite. Umuteye inda, nk'ubu ngubu option wahita umuhereza niye? Ese ni ugukuramo inda cyangwa wahita uba papa? Njyewe gukuramo inda ntabwo nabyemera kuko umwana ari uwanjye, ariko sinakemera no kubana nawe. Ahubwo njye ikintu kizima nakora, nakemera nkihiringa, nkavuga ati niba atari kuba iwabo, kamushakira indi nzu ariyabamo. Noneho iyo nzu nayibamo, njyewe nyishyure, nanashaka uburyo ki namutunga, nkamuha n'amafaranga. Noneho ariko n'abana nawe, kubana nawe byo ntabwo biba birimo kabisa. Aha hari abatipe benshi, hari nk'umutipe nyine utera inda, ariko mu by'ukuri agatinya gufata inshingano, agatinya kwitwa papa cyangwa se kuba yagira icyo atanga ngo asayidire mama w'umwana. Like weho wumva nk'umujene nk'uwo nguwo biba bimeze gute? Sha, kubyumva gutyo njyewe ndabyumva tu, ariko mba numva ari n'ibya fake. Ariko njyewe kubana n'umugore njye nkavuga ati ndi kwitwa papa, ni ibintu bigoye bya danger najya nanatekereza. Ariko kumva byo kumwitaho n'abana nawe, ibyo yakenera byose mbifitiye ubushobozi nabikora, ariko nari kubana nawe mu nzu. Ariko mu myaka 30 nishiraho aho yemerewe kuza tukabana, byo nabyemera. Ase uba utinya iki, man? Impamvu mbitinya, hari abakoboyi bamwe na bamwe tuba tubana muri sosiyete, ariko njya ndeba byibuza nk'iyo yakuyeho ugasanga bwije nta mafaranga afite, nkabona nk'umugore yahise aza kumureba, nkumva se ngo sigirasiyo, man, kandi yiriwe yakuyeho nawe nta kintu yabonye, ugasanga bizamubwira ati sigirasiyo, kandi ugasanga ni ibisazi, bagahita bamusigira nk'abana ati ngo nkawe ubwo gumana abana. Kandi ugasanga byagoranye. Kugorana gusa se, ahita ashakisha aho akwepera, agakwepa, akabona n'ubundi ntacyo biri butange, bakamusigira umwana, agahitamo kuguza nyine, agatanga amafaranga bagahaha. Ufite impano? Sha, impano njye ndayifite kabisa. Ufite iyo impano? Njye mfite impano yo kuba nakina comedy, kandi njye mba numva ko umuntu turi kumwe mba numva ko ntamusetsa kabisa, kandi akahava asetse. Wigeze ugerageza kuba wayishyira hanze nyine, like ukagerageza kubikoraho? Sha, ntabyo nigeze ngerageza, ariko byibuze nkawe ubwo wenda twahuye, ndakeka icyo kuza bishobora gukunda ukangeza aho nshaka kugera. Byibuza ewana mba numva nakina comedy, ewana byibuza umufana nemera bya danger, buriya nemera nsabe, byibuza nkaba nkawe bya danger. Nicyo kintu mba numva nshaka, ku buryo ubona ko Reka wenda tubwire n'abantu bakora, bafite ahantu bahurira na connection ya sinema nyarwanda, yaba muri platform cyangwa se yaba ari muri koje ya sinema, yaba ari filime, yaba ari comedy, ushobora kuba wagerageza amahirwe. Ushobora kuba warapase ngo turapireho n'akantu. Akantu k'imiziki se? Sha, ibintu by'imiziki. Ariko ndagerageza uko biri. Ngo nabyutse saa 2 ntambaye kamambiri, njya kureba wiri ngo tujye i Kigali, turya ubugari, tuzana ubugari, dusanga ni hagari yo G Senegal, ukaba ari we ugatayemo fresh kabisa. Tuvuge ugiye mu gihugu bigusaba ko ugomba kukibamo ariko batavuga ururimi rw'Ikinyarwanda, wumva wajya mu gihugu kivuga uruhe rurimi? Uriya mu ndimi simvuze igihugu nkurikije ikirimo amafaranga, kamvuga icyo nabamo nakurikije amafaranga. Buriya nemera ururimi rw'Ikigande. Buriya nkunda Ikigande bya danger, mba numva ari rwo rurimi nabamo. Kwa Garanyo. Agaranyo niba basubiza ngo sebu, niba ari kurungi, ibyo bintu bisaba kubyiga. Kandi igisekeje nuriye nt'Ubuganda ahubwo. Ariko kumenya Ikigande byaranyihishe kabisa, byaranze. Wavuze uti nshobora no kuba nawe umushoferi, ngiye kuguchallenginga. Tuvuge utwaye imodoka ugiye i Musanze. Ndabyumva. Ugeze hagati, wenda uri kugendera ku muvuduko wa 60 mu isaha. Uri kuzamuka za Shyorongi, ntabwo uragera wenda, ntabwo uragera kwa Sina Gerard. Ndabyumva. Uhuye n'abantu babiri mu muhanda, umukecuru w'imyaka 100 n'umukobwa w'imyaka 9. Muri abo bantu wagonga nde? Kubera iki? Bavuze kugonga muri bose, njyewe nemera abakecuru mu kubemera. Ariko nanone ukurikije kuvuga ngo ugiye kugonga, ko bigoyera, kuko ugonze umukecuru abuzukuru basigara barira, ugonze umwana ba nyina basigara barira ati yaba ari njye ugiye. Kandi n'uwo mukecuru nawe nubwo ashaje, umugonze abana barira kurushaho. Ariko nanone mo kimwe bavuze ati umwanzuro n'ubu uragongamo umwe, shange ndakeka ariko buriya wagonga umwana, kuko kankubwira impamvu wagonga umwana. Buriya abana kubaho badafite nyina, ugonze umwe abasigaye naho bo n'ubundi ni nk'aho uba ubishe. Ariko byibuze ari umwana uvuyemo, byibuze bashobora kuba bakihanganamo, nyina akabatuza bigakunda. Ariko ku ruhare rw'abandi bantu, bo bumva bagonga umukecuru, ariko njye nagonga umwana, kuko njya mbireba nk'iwacu. Ni urugero, wibiseka kuko nawe ufite amahitamo yawe. Njye mbireba nk'iwacu mu bana mu rugo uko tungana, havuyemo mama, abasigaye byaba ari ikibazo gikomeye cyane. Ariko uvuyemo? Ariko njye mvuyemo barira iminsi mikeya, bakarira iminsi mikeya, bakongera bagahora. Nyina mama usigaye agasigara ababwira ati mwihangane, bibaho, bimeze bike, bagatuza. Bazakomeza, yanabyara n'abandi. Oya, wenda nashaka atabyara abandi, kuko wenda abo dufite si benshi cyane ariko barahagije. Muri kumwumva umushoferi, uyu ni umushoferi bamwita Senegali. Sasa noneho turi gusiganwa. Wenda turi gusiganwa, turi gukora course mu modoka. Abitabiriye amarushanwa y'imodoka harimo abantu 60. Ndabumva, 60. So harabura gatoya ngo tugere aho turi busoreze. Turi ku muvuduko, urumva nyine umuvuduko w'isiganwa aba ari isiganwa. Katubare umuvuduko w'100 ntacyo. Yego, uri ku mwanya wa gatatu. Ngenda gukurikiye, ndi ku mwanya wa kane inyuma. Sasa ugahita ushyiramo umuvuduko, ugahita urenza umuvuduko w'100, ugashyira nko muri 200, ugahita ucaho. Ubwo wahita uba uwa kangahe? Ciye kuri bangahe? Ni ukuvuga ngo wari uwa Imbere gatatu, yanjye. ugahita unyura ku muntu wa kabiri, wahita uba Nahita mba uwa kabiri. Wahita uba Ciye ku wa kangahe? Ongera. Urumva turi gusiganwa, imodoka ziri Ndi kubyumva. kandi uri uwa gatatu. Njye ndi uwa gatatu. Sasa unyura ku muntu wa kabiri ngo vu, twanyuze ku murongo, ubwo twagiye, ubwo waba wabaye wa kangahe? Ubwo nyuze ku wa kabiri, ubwo nambaye uwa gatatu. Naba mbaye uwa gatatu. Vuga ngo tizo ndyo uze urya inzuzi. Tizo ndyo uze urya izi nzuzi, tizo ndyo urya izi nzuzi. Ifi irishwa ishushi ikarishwa ifi. Kubera mvuga uburimi, kubisubiramo urumva. Gerageza, Ongera ukasubiremo mwumve neza. Ifi irishwa ishushi ikarishwa ifi. Ishwi risha ishwi, ishwi ifi ishwi, ishwi risha ifi, ifi ay, gasubiremo mwumve nanone. Ifi irishwa ishu, ishi ikarishwa ifi. Ifi risha ishu, ifi ikarisha ishu. Ifi risha ishu, isi ikarisha ishu. Wakoze cyane. Biragoye man. Reka ngushimire. Sha nanjye nagushimira bitewe n'ukuntu. Ubu nkoreye akantu nk'aka kabisa. Asante sana. Cyane neza, boga. Nizere ko tuzongera guhura. Sha, tuzahura, keretse we ahubwo nudashaka ko duhura, ariko ngenda ndabishaka ko duhura. Kandi comedy zawe uzishyiremo courage, itaba wabona ari umukire. Uyu ugomba ahubwo kubimfashamo kugira nanjye byibuze bizamuke byibuza, kuko ntabwo nabyifashamo. Uwo murabona ndakanika, ugomba kubimfashamo ahubwo ukavuga ati: "Uriya mukobwa reka mutema akantu agenda azamuka, hari umunsi agatara ke kazaka nyine akamenyekana." Ariko wenda narasoza, ubuheruka mu rusengero ryari, mwana? Sha, gusenga aho byibuze rimwe na rimwe njyayo, ariko haciyemo ibyumweru 2 najyayo, ariko ibindi byumweru byo nagiyeyo kabisa. Waba wagerageje. Kandi n'ejo bundi nzajyayo, mfite icyizere. Thank you very much. Ngushimire rero twabanye kuva kino kiganiro gitangiye kugeza kirangiye. Ubwire njye mba ndi Defia nka Impera w'impaya, abanzi bahita umwana w'ubwami, mba ndi udahinduka nka tableau périodique wahanowe na Yohana ari mu kirwa Patemo. Iminara yose biri Paris mu Bufaransa, iminara yose biri Bujumbura mu Burundi, iminara yose biri Goma muri Congo, mu mujyi wa Kigali haba ari uruca abana ibiconnect yerekeza kuri Defia Empire. Ngushimire rero twabanye kuva gitangiye kugeza kirangiye. Nkubwire ko ushaka gutunga permis, ushaka kwiga imodoka, permis na provisoire byose birajyana. Mwarimu Shope arabigufasha. Mu nomero ze ni 078073433333. Ciao ciao, ndabakunda sana.